ushaka inka aryama nkazo, ushaka ubukire arara ubusa. Iki ni igitabo rero turimo turabasomera, nkaba mbifuriza kuryoherwa n'ubutumwa bukubiye muri iki gice gikurikira. Muri kumwe n'Uwiringiyimana Patience. Reka noneho tuvuge ku ihinduka ryuzuye ry'imikorere. Ndacyavuga mu izina ry'umwanditsi Dieudonné d'Amour. Umujyi wa Karlstad ntuyemo umusore muto yakoraga ubucuruzi bwe mu buryo budashimishije. Yari umusore ufite uburebure, yarize, yambara neza, yiyubashye ndetse anafite urwego rushimishije rw'ingufu. Yaritangaga ku kazi ke akanagakorana umuhate, ariko ubucuruzi bwe ntibwagendaga neza. We na shebuja bombi ntibari bishimiye uko ubucuruzi bwabo bwagendaga, kuko uburyo shebuja yatekereje kumureka akigendera. Uwo musore yari afite ubwanwa bwo hasi n'ubwo hejuru bwinshi, ni nka biriya bita Rastafari. Yatekerezaga ko bikurura abantu kandi bikamutandukanya n'abandi. Nyamara abakiriya benshi mu babajijwe batangaje ko umusatsi mwinshi, cyane cyane ubwanwa, bifatwa nk'aho ari ibintu bidasanzwe ku muntu. Byongeye kandi kubera ko ubwanwa buri kuri kimwe cya kabiri cy'isura y'umuntu, babufata nk'aho ari ikirango gihishe isura. Icyo kirango kikaba gisobanura ko ari cyo nyiri kugikoresha yabahishe. Ubwo uwo musore yumvaga ibyo, yahise ajya ako kanya mu rugo kogosha bwa bwanwa bwe. Umunsi wakurikiyeho yaracuruje birushijeho, imikorere ye itera imbere, gucuruza kwe gukomeza kuzamuka. Mu mezi abiri yari umucuruzi ugezweho muri iyo sosiyete. N'abandi bagenzi be batashakaga kuvugana nawe bahindutse abakiriya be b'ingenzi, barebeye ku bandi bazaga bamugana. Ibaze nawe iyo ataza kumenya ko umusatsi mwinshi ku musore ushobora kumusubiza inyuma, ntaba yarahombye mu murimo we mushya. Buri kimwe cyose gifite akamaro. Kimwe mu bintu by'ingenzi mu mahame y'amahirwe kandi cy'ingirakamaro cyane ni uko buri kintu cyose gifite akamaro. Kirabara. Buri cyose kirabara. Atari uko icyo ushatse kubara cyose kibara, ahubwo ari uko ikintu cyose gifite akamaro. Kirabara. Ikintu cyose gito ukoze cyangwa se udakoze kibara ku buryo bumwe. Muri make gifite akamaro. Ikintu cyose kirafasha cyangwa kikababaza. Ikintu cyose hari icyo cyongera cyangwa kigakuraho. Ikintu cyose kikwerekeza ku ntego zawe cyangwa kikakuyobya. Buri kimwe cyose rero gifite akamaro. Burya utuntu duto tubyara twinshi. Ushobora we kwibaza ko ntacyo tuvuze, ariko burya nitwo tuba dufite urufunguzo rw'inzira igana ku ntsinzi yawe. Bityo rero ntukagire icyo usiga inyuma. Fata umwanya wiga abantu mukorana, urebe imyambarire yabo. Niba uri umukozi wo hasi, gerageza kwambara ku rwego rw'ugukuriye. Nubikora gutya uzabona bagenzi bawe baje kugufasha kandi ubundi batari kubitekereza. Aha niho uzabona amahirwe yo kuzamuka mu ntera kandi amarembo azagenda afunguka buhoro buhoro. Ihagarareho ubwawe. Impamvu imwe ituma isura iba y'ingenzi ni uko igihe ugaragara nk'intangarugero bidasubirwaho kuri wowe ubwawe ndetse no muri business, wiyumvamo ubudashyikirwa. Iyo witegereje uruhande rwawe ukamenya ko uri umwe mu bantu bambaye neza aho uri, wiyumvamo icyizere kamere cy'ibyishimo, cy'ubwemere ndetse no kwihagararaho. Urikunda kandi ukiyubaha birushijeho. Nk'umusaruro ubivuyemo rero, ukunda abandi kandi ukabubaha. Uba wihagazeho, uba ufite ikinyabupfura n'icyubahiro kuri bo mu myitwarire yawe. Iyo wambaye nk'uwatsinze, utekereza, ukiyumva ndetse ukanakora nk'uwatsinze koko. Imyitwarire yawe iyo utambuka, uganira, wambaye ukaberwa, bikugaragaza nk'umuntu w'umunyacyubahiro kandi bikagira icyo biguhinduraho. Bituma wiyumvamo kuri umuntu utandukanye cyane n'abandi mu byo ukora byose. Buri kintu rero kigira agaciro kandi kirabara. Ugurura amarembo. Imiterere n'imico byawe bishobora kuba ari byo mbaraga z'ingenzi z'ibitera amahirwe yawe. Igihe ubifatanyije n'ukwiyemeza gukora umurimo wawe mu buryo ntashyikirwa bugezweho, bituma ushishikariza abagukurikije kugufasha mu kujya mbere ku murimo wawe. Uko uri mwiza ku bandi, nabo bazakubera beza kurushaho. Uko uri umunyakuri ku bandi, niko abantu bazashaka kubana nawe, banakorane nawe. Bumwe mu buvumbuzi bw'ingenzi mu miyoborere, cyane cyane ya muntu, ni uko imiyoborere myiza ibaho iyo abandi bantu bashaka ko ubayobora. Uko ufatanya ukanakorana neza n'abandi, niko nabo bazakwifuriza iterambere. Amarembo yawe azafunguka kandi ibyo byose ntibizashoboka ku bw'amahirwe gusa. Reka turebe noneho ibijyanye n'imyitozo ndetse n'icyo wakora. Kuva uyu munsi ishyiremo kandi ukomeze ibitekerezo bishyashya kandi byiza. Uko byamera kose ntacyo ufite utakaza. Buri munsi uko ubyutse ujye uhora wibona nk'umuntu uboneye, wifitiye icyizere, w'igikundiro kandi ukundwa na buri wese. Fata umwanya wo kwereka abandi ko bafite umumaro.
ntugacikwe n'amahirwe yo gusingiza no gushima bagenzi bawe ubatera akanyabugabo. Mu kigo cyawe igihe ukora nk'aho uri umuntu w'icyamamare ubasha kubemeza mu bitekerezo, bigerageze kugera igihe ubigezeho. Fata iki gitabo ndi kugusomera ujye ukibaganirizaho kenshi ndetse ubashe no kumva imitekerereze yabo. Ambara nk'umunyamahirwe, wambare nk'umuherwe w'igihe kizaza, kuko abantu barakureba cyane bakagufata nk'uko wambaye cyangwa bagaragarira inyuma. Ubu umuntu w'umunyabisubizo wuzuye urangajwe imbere no kubona ibisubizo. Igihe cyose hari ikibazo ako kanya atangira kuvuga ibyerekeranye n'uburyo gishobora gusubizwa aho kumera nka wa wundi ushinja abandi. Fatanya n'abandi, jya ushaka buri gihe uburyo wafasha bagenzi wawe kandi utange n'inkunga yawe. Mu mutwe wa karindwi, reka turebe noneho ku ihame rya gatandatu rivuga ko imibanire n'abandi ari ngombwa. Zahabu ishimishije y'ubuzima bw'umuntu nyakuri ni ibikorwa bye bitibagirana by'ubugwaneza n'urukundo rwe asiga mu mitima y'abandi. Ubwiza n'ingano by'imibanire yawe n'abandi nibyo bizagena ubukire cyangwa se ubukungu bwawe kuruta ibindi byose. Mu gice kirangiye wize uburyo bwinshi bushoboka bwo kuba waba umunyakuri, umuntu ubona ibyiza imbere ye ndetse n'ukundwa n'abandi. Muri iki gice cyo rero uriga uburyo bugaragara bwo kwagura umuyoboro wawe wo kugera ku bandi n'imibanire yawe nabo. Iyi ngamba izagufasha kuzamura amahirwe yo kuba wahura n'abantu ukeneye ku gihe nyacyo, ubona amakuru nyayo n'amahirwe menshi kuri wowe. Itegeko ry'imibanire risobanura imwe mu ngingo z'amahirwe ikomeye mu bikorwa byose. Rigira riti: imibanire ni ngombwa. Uko bamwe mu bantu bakuzi bagutekerezaho neza, niko uzagira amahirwe n'ibihe byiza byo kugera ku ntego zawe. Buri mpinduka ikomeye mu buzima bwawe izagibaho kubera abantu ziranye nabo. Niba ushaka kugera ku ntego zihambaye, uzakenera ubwitabire n'ubufatanye mu bikorwa byawe abantu benshi batandukanye. Akenshi icyerekezo cy'ubuzima bwawe kizahindurwa n'ijambo risanzwe, inama cyangwa se igikorwa gisanzwe cy'umuntu akugiriye. Uko ugira imibanire myiza n'abandi n'uko urushaho gufasha abo mubana, niko uzarushaho kwiyugururira amarembo. Itegeko ry'imibanire mu bikorwa. Inshuti yanjye yitwa Rihaye, twiganye muri kaminuza ya Zhongshan, yatangije ubucuruzi bw'inkweto mu ruganda rw'isoko ry'imihangana rikabije ryaho bita Guangzhou. Yari akeneye gusohora amafaranga menshi, atangira kwitabaza amabanki yaho muri Guangzhou yitwaje igenamigambi ya business ye. Amwe muri ayo mabanki aramuhakanira, amubwira ko business ye nta na rimwe izatsinda ngo imugeze ku iterambere, ko nta nyungu babibonamo. Nyamara kubera umuhate, kudacika intege, we yabonaga imbere he heza cyane. Yatangiye ibikorwa bye byinshi byo kwagura ubukungu bwe agendeye ku hantu yari atuye, nibwo ahamagaye ku mabanki ari kure cyane yayo. Nyuma nibwo yaje kubona banki cyangwa se yaje gutombora banki n'umukozi wayo wari kuri kilometero hafi 140 mu mujyi bita Shenzhen. Uwo muntu yakunze uwo mushinga we maze yiyemeza kumuguriza amafaranga yari akeneye yose ngo yagure umushinga we. Ubu ni umwe mu bantu bameze neza kandi babakire mu Bushinwa. Namubajije niba yarigeze atekereza na rimwe kureka gukomeza gushaka amafaranga yari akeneye. Yarambwiye ati: ntibishoboka na gato. Nari nzi ko nimvugana n'abantu benshi nzabona amafaranga ahagije. Nari nariteguye gusura amabanki menshi ndetse nkajya no mu yindi mijyi niba nabona n'umukozi wa banki ufite imyitwarire myiza yo kunkemurira ikibazo nari mfite cy'amafaranga, mbese abashe kumpa amafaranga nari nkeneye. Burya ngakeza karigura. Urundi rwo rufunguzo rw'amahirwe na kimwe mu bice bikomeye by'ubukire. Ibuka itegeko ry'icyekeranya rivuga riti: uko ugerageza ibintu byinshi bitandukanye niko uzabona ibyiza by'ukuri uzagerageza mu gihe cya nyacyo. Iryo tegeko rigendana neza n'imibanire y'abantu. Uko uza abantu benshi niko uza amahirwe yo guhura n'umuntu ukeneye kandi uzagufasha mu bintu byose uzaba ukeneye. Ashobora kutaba umuntu umwe, ahubwo bakaba benshi bagiye bafite ubuhanga mu bintu bitandukanye kandi ukeneye. Niba ibyo bikubayeho rero ni ibintu bisanzwe kandi niko bizahora. Ntabwo ari kubw'amahirwe nk'uko abantu benshi babitekereza. Abantu bakomeye mu muryango nyarwanda wacu ku ngero zose ni abazi ndetse bazwi n'umubare munini w'abandi bantu bakomeye nakwita abakire. Nyamara ariko uwo ni nk'umukino w'inkoko n'amagi. None se umukire arabanza akaba umukire akabona kumenyana n'abandi bakire, cyangwa se barabanza bakamenyana n'abandi bakire noneho nabo bagakira nyuma? Ukuri nuko byose cyangwa se uburyo bwose bushoboka. Ikosa rimwe abantu bakora nuko batekereza ko nibamara guhura n'abandi bakire bazabavomamo ubwenge bwabo, inama ndetse n'ubukire bwabo. Ibyo nyamara ntabwo bikorwa igihe kirekire. Mu nzira ndende ntushobora na rimwe gufata cyangwa se kugera ku kintu utaruhiye ngo kibe umusaruro wawe bwite cyangwa se impano yawe ku giti cyawe. Ikintu kitari cyawe burya batari cyawe.
turebe ku ngingo ivuga ku gushingira ku bikurura abantu. Itegeko rukuruzi bishoboka ko ari rimwe mu mategeko y'ingenzi ageza abantu ku mahirwe y'ubuzima. Nta shiti ko umuntu wese ahamagara mu buzima bwe abantu cyangwa se ibintu bikubiye mu bitekerezo bye. Ikinyuranyo cy'itegeko rukuruzi rya muntu n'itegeko murekuzi rigira riti: wabimenya utabimenya wirukana abantu cyangwa se ibintu bitari mu bitekerezo byawe. Ibihe byinshi utekereza ku bintu byiza kandi bigushimishije, ubuha imbaraga Imana zo kugushakira ibyo bintu wifuza ngo bikugezeho. Niba utekereza ibintu bibi kandi bitagufitiye akamaro, ubwo uri guha ingufu Imana yawe ngo igushakire ibyo bintu ibikwegereze. Burya amababa n'inyoni biragendana. Abantu bakunda gukurikira cyangwa se kubana n'abandi bantu bakunda abantu. Muri buri kigo cyangwa entreprise abantu bafite ibyo bahuriyeho usanga baziranye, ntushobora kubabeshya igihe kinini. Gushyiraho itegeko ry'ingufu ziziguye. Ibi bituma tugira amahirwe akomeye cyane. Itegeko ry'ingufu ziziguye. Iri tegeko rivuga ko ubona ibyo ukeneye mu bandi bantu kenshi na kenshi mu buryo buziguye cyangwa se uburyo buri indirect kurusha ku buryo butaziguye cyangwa se bwa buryo bita direct. Mu by'ukuri niba ushaka kwegera abandi bantu ngo bagufashe cyangwa se ngo mufatanye mu buryo butaziguye, ugomba kwitonda kugira ngo batagufata nk'umusazi, kuko ushobora gusanga ubigijeyo utabishakaga. Nyamara niba ukoresha itegeko ry'ingufu ziziguye, uzashimishwa cyane n'ibyo uzageraho mu rugendo rwawe rwo kuba umukire nawe. Urugero, niba ushaka kugira inshuti nyinshi, ni gute ushobora gukoresha itegeko ry'ingufu ziziguye? Biroroshye cyane. Tekereza cyane kandi byimazeyo ku kuba inshuti nziza y'abandi. Gira amatsiko y'ubuzima bwabo. Babaza ibibazo kandi utega amatwi ibyo bagusubiza. Umenye gushyikirana nabo. Gira amatsiko yo kumenya ibibazo byabo bibahangayikishije ndetse n'uburyo babayeho. Tekereza uburyo bwo kubafasha kandi ubibaganirize. Iyo ushyira ingufu mu kuba inshuti nziza, ni kuzagira inshuti nyinshi kurushaho. Uzakurura abantu mu buzima bwawe nk'inzuki n'ubuki. Urashaka ko abantu bakwemera? Uburyo bubi bwo kubikora ni ugukoresha uburyo butaziguye ugerageza kubiyegereza, naho uburyo bwiza cyane ni ubuziguye. Uko wemera abandi cyangwa se bakwemeza mu bikorwa byabo, ni nako uhora ugira amatsiko n'ubushake bwo kubigerageza. Nawe rero bizakubaho nubigenza gutyo. Abantu bazagira amatsiko y'ibikorwa byawe ari benshi. Burya buri muntu wese agira igikorwa yakoze gisanzwe cyangwa kidasanzwe. Iyo rero uhuye n'umuntu mushya bwa mbere, akazi kawe nako gushakisha ibyo yaba yarakoze bisanzwe cyangwa se bidasanzwe kugira ngo ubishyire ahagaragara. Gerageza kubabaza icyo bakora, gute babigezeho, inzira banyuzemo. Abakora ubucuruzi babaza uko ubucuruzi bwabo bumeze. Niba wumva neza kandi ugakurikira mu kiganiro, abo bantu bazakubwira ibyerekeranye n'ibyiza bahura nabyo mu bukire bwabo ndetse n'ibibazo bahura nabyo. Igihe hagize ukubwira ko hari ibyo bagezeho kandi bishimiye, nawe ujye ubyishimira kandi ubibabwira amaso ku yandi, kuko buri umwe wese burya akunda gushimwa. Buri wese akunda gushimwa. Abantu bakunda gushimirwa no guhembwa kubera ibyo bagezeho. Bigira umuco mu buzima bwawe bwo gushaka no kumenya ibyo abandi bagezeho kandi ubibashimire cyangwa se ubibahembere. Hari umunyaswede tuziranye kandi utuye bugufi y'urugo rwacu. Afite akamenyero ko kohereza buri mwaka binyujije mu iposita amakarita yanditseho amagambo ngo turabashimiye. Abayoherereza rubanda cyangwa se abaturage. Buri mwaka afata amazina y'abantu yamenyanye nabo. Ari abagore n'abagabo bamukunda kandi bakamwubaha akabohereza ubutumwa. Abo yandikira nanjye ndimo, tuba twishimiye ko yamenye ko hari uburyo twageze ku musaruro ushimishije buri mwaka. Utarawugize ushobora no kwishimira ko urangije umwaka amahoro nta burwayi. Akenshi twishimira ko twibuka kandi turabimukundira. Nyuma naramwegereye ndamubaza nti: ni gute wakira kumva ko ushimwa n'inshuti zawe nyinshi? Yanshubije ko ntacyo yakoze gihambaye. Kwicyazi ariko buri wese ashima igikorwa cye cya buri munsi n'icya buri cyumweru. Igihe uboherereje ubutumwa buvuga ngo turabishimiye, bahita ku kanya babihuza n'ibyo bishimiye muri icyo gihe barimo. Ashobora kuba ari akazi keza, amafaranga bungutse, umwana bungutse mu muryango n'ibindi bibafitiye akamaro. Mu gihe ukoresha rya tegeko ry'ingufu ziziguye, uzahora ushaka uburyo ushimira abandi. Ari ku byo bakora, ku byo bagezeho, imyambarire, uburyo biyitaho, ibyemezo bafashe ndetse n'ibikorwa n'amafaranga bungutse. Mu muryango wacu, ni ukuvuga umuryango nyarwanda, kera wabwiraga umuntu uti ndabona warabyibushye, ukumva arishimye. Ubu byarahindutse, ugomba kugendana n'igihe tugezemo. Ubu bigezweho no gushimagiza uvuga uti urasa n'uwahorose. Nubwo byaba atari ukuri, abantu bashimishwa buri gihe ko hari umuntu wabitayeho. Kubera iki?
kubera ko buri wese yishimira kuba abereye ijisho agaragara neza. Ibyo bikaba bituma rero umuntu yumva afite umubiri urambutse, ateye ubwuzu kandi wuzuye hose. Nta muntu n'umwe utazishimira ko abandi bamubona neza. Gushimisha imwe mu nkingi y'ubuzima bwa muntu. Gushimisha ni imwe mu nkingi y'ubuzima bwa muntu. Urifuza ko abantu bakubaha. Iyi ni imwe mu nkingi muzikeneye mu buzima bwawe. Buri gihe icyo ari cyo cyose ni ukugarurirwa icyubahiro uba wuhaye abandi, cyangwa se mu by'ukuri kudatakaza icyubahiro cyabo nawe wubashye. Ubwo rero niba wifuza ko abantu bakubaha, icyiza ni uko wowe wabanza ukabubaha. Muri make bikaba nk'umwitangirizwa. Twavuye mu gihe cyo kugenda wakira, ubu turi mu gihe cyo kugenda utanga. Ubundi abantu bateye imbere, abo twita abakire cyangwa se abaherwe, bahora bashaka uburyo bwo gukora ibintu bakorera abandi. Igihe kinini cy'abantu b'intakoreka ndetse n'icy'abantu batanezerewe nibusanga bategereza ko abandi babanza kubakorera by'umwitangirizwa. Baba bifuza guhabwa mbere y'uko bashyiramo cyangwa se bagira icyo bakora. Nibabanze umpe nirire. Iyo myitwarire ibangamira itegeko ryo kubiba ndetse no gutema, no kuvuga gutera ndetse no gusarura imyaka. Ntushobora gusarura mu gihe urimo kubiba imyaka. Ugomba bwa mbere kwita ku kugeza cyangwa se gutera ibitekerezo byiza, ingingo nziza n'imyumvire myiza mu bo mubana ndetse n'abandi bose. Urabizi nk'itegeko rusange ko ibyo bintu bizakugarukira mu bihe byawe by'ingenzi biri imbere. Turacyasoma igitabo Ushaka inka ryama nkazo, Ushaka ubukire arara ubusa. Ni igitabo cyanditswe na Dieudonné D'Amour. Kwitanga cyangwa se gufasha abandi wowe ubwawe. Ingingo reka tuyivugeho. Itegeko ryo gutanga, urundi rufunguzo rw'amahirwe ruravuga ruti: uko witanga wowe ubwawe udategereje igihembo cyangwa se inyungu, niko bizakugarukira biturutse aho utateganyaga. Abantu benshi bakora ikosa ryo gutekereza ko ibintu byabo bizabagarukira biturutse kubo baba barabifashije. Ibyo nyamara ni gake bikunze kubaho ko uwagiriye neza akwitura ineza wamugiriye. Igihe uhaye umuntu ku bushake bwawe, byaba igihe cyawe, amafaranga cyangwa se umutima mwiza, ni gake uwo muntu azabikwishyurana umutima mwiza. Ahariko ntugacike intege. Iyo ugize neza ubushyize ingufu mu itegeko rukuruzi rigenga isi dutuyemo. Ingufu rero ziri itegeko zizashyirwa muri banki y'isi. Bakubikira ibyiza ushaka kandi ukeneye. Nibijya kuza kuri wowe bizaturuka mu bandi bantu batandukanye, kandi mu gihe nyacyo no mu mwanya wakugenewe. Kuki ibi bigomba kubaho? Biroroshye kubyumva. Iyo ukoreye umuntu ikintu cyiza, bituma wiyumvamo ubutwari kandi bigatuma witekerezaho neza. Iyo myumvire iremereye itewe n'ubwihagararo bifite ireme bigutera imbaraga zidasanzwe. Uhinduka umunyembaraga mu gusangwa n'abantu, ndetse n'imigambi wari ufite ikagerwaho nta mbogamizi. Ibyiza bigatangira kukugeraho. Hari ikintu mu gufasha abandi. Iyo ubaha wowe ubwawe ibyo bakeneye, bituma nawe ubwawe wumva ko uri umuntu mwiza. Mu by'ukuri uba uri umuntu wubatswe ku buryo ushobora kwishima igihe uzi ko urimo gukora ikintu gituma haba ikinyuranyo cy'ukuri mu buzima bw'abandi bantu. Ukuri ni uko wunguka cyane kandi kenshi kuruta uwo wafashije cyangwa se abantu wakoreye neza. Uhindura imbaraga z'urumuri cyangwa z'Imana zigukikije mu buryo bwiza ukoresheje gufasha abandi. Ukwirakwiza ingufu za rukuruzi mu buzima bwawe, wigarurira abantu cyangwa se ibintu utatekerezaga ko bishobora kukubaho cyangwa se kubitegura. Gushyira mu bikorwa ihame ryo kutiheba. Ihame ryo kutiheba rikora mu buryo budasanzwe. Hano hari urugero. Tuvuge ko utwaye imodoka uva i Butare ujya i Kigali. Ufite imodoka, urimo urihuta cyane, ariko uhise ubona umukecuru uhagaze iruhande rw'umuhanda ananiwe kandi anarwaye. Nubwo ufite aho ugiye hihutirwa cyane, utsinze kutihangana uhagarika imodoka yawe kugira ngo ufashe uwo mukecuru. Uramufashije umugejeje ku bitaro biri hafi aho. Ashatse kukwishyura ariko urabyanze, umwifurije gukira neza, umusezeyeho, uhise ukomeza urugendo rwawe. Ubwo butunguruwe bwawe bwafashe iminota 20. Birashoboka ko mu kutabimenya kwawe wakoresheje imbaraga z'Imana ziri mu myemerere yawe. Ugera aho wari ugiye ukerereho gato, ariko usanga uwo mwari mwasezeranye guhura yakurushije gukererwa. Nta na kimwe watakaje. Si ibyo gusa, hari icyabaye muri iki gitondo. Tuvuge ko uri umucuruzi.
umuntu mwahuye ashobora kukubera umukire w'akataraboneka. Iyo utitonze ngo ufate umuntu wese muhuye neza, ugende wigizayo amahirwe y'abantu bakakubereye abaguzi kandi bakaguteje imbere. Burya amafaranga ntavuga, kandi abayafite siko bose babigaragaza. Abenshi bibaza ko gukira ari amahirwe. Oya, si amahirwe, ahubwo ni amategeko cyangwa si ihame tugenderaho. Gukira neza ibyo ari byo byose bitera kwishima kandi bikagutera ibihe byiza imbere yawe. Kutiheba no kugira ukwemera muri wowe ni igikorwa kidasanzwe mu buzima. Uko imyaka ihita, abagabo benshi n'abagore nakwita bakire cyangwa se abakungu batanga buri gihe 10% cyangwa se birenzeho by'umushahara wabo. Iyo myitwarire y'ubumuntu isa no gutangira igikorwa cyo gukogota imbaraga zikomeye zo gutanga no gukurura ubundi bukungu mu buzima bwabo, bisumba kure cyane amafaranga batanga. Ikiriho ni uko umererwa neza kurushaho iyo ukorana na bagenzi bawe bagukunda birengeje. Ibyo bikaba no kuri buri wese. Niba wifuza ko abaherwe bagenzi bawe mukorana, ugomba kwambara nk'uko bambara, ukitwara nk'uko bitwara. Niba ushaka gufatwa nk'umuntu wiyubashye, ugomba kugaragara nk'umuntu wiyubashye ubwawe. Buriya ubumuntu buriturwa, gira so yiturwa indi. Nasomye mu gitabo ahantu bavuga umuntu muri Amerika witwaga Yohani. Yatangiye ari nyakabyizi, ahembwa amadolari 3,75 mu cyumweru, hafi 3,000 by'amanyarwanda. Yabikaga 20% naho 50% akayatura mu rusengero, agatungwa na 30% asigaye. Bavuga ko yishoye mu byo kwikorera ku giti cye cyangwa se gukora business bigendanye n'amavuta, aza gushinga Standard Oil, sosiyete ubikomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari ikintu gishimishije abantu bamwibukiraho. Umutungo we wose awukomora ku kuntu yatwaraga imodoka arondereza amavuta, ku buryo yagabanyije ikiguzi cy'amavuta ku Banyamerika. Yakoresheje amayeri yose mu kazi ngo abashe kubona amavuta menshi. Yakoze uburyo bukomatanije kandi bugoye bwo gutanga amavuta. Yari akomeye cyane mu kazi ke, ku buryo yashoboraga gucuruza amavuta ku giciro gito. Yarashoboye kwambura isoko uwo ari we wese wahendaga. Standard Oil bayitaga monopole cyangwa se ubwikubire, ariko mu by'ukuri yaharaniraga inyungu z'abaguzi. Isosiyete rero yari ishingiye ku kudahenda abaguzi. Uko inyungu ze ziyongeraga cyane, yibagiwe icyifuzo cye yatangiriyeho cyo gusangira inyungu n'abandi. Muri we yamye aharanira gushora amafaranga mu bintu bihenze, aza gusanga atakigira umwanya kubera kwaguka kw'ibikorwa bye. Ageze ku myaka 52, Yohani yari we muherwe wa mbere ku isi, ariko yaramaze kumugara atakibasha guhagarara, umubiri we ugenda utakara. Abaganga be baje kumubwira ko asigaje amezi make ku isi. Amezi yarasigaye ntago yararenze umwaka. Yari yarakoze igihe kinini kandi yaravunitse cyane. Ikindi ntiyari yaritayeho, kuko naho yavurwaga ntacyo bamumariraga. Abonye ko agiye gupfa nta kundi, yiyemeza gusubira kuri gahunda ye y'ibanze. Atangira gutanga ku mafaranga ye, agurisha imigabane mu isosiyete ye, abona miliyoni magana atanu z'amadolari, ashinga umuryango ufasha abatishoboye, atangira gushora amafaranga ku bintu bihenze yemeraga kuva kera. Icyabaye gitangaje, uko yatangaga amafaranga niko yasubiraga kuba muzima, akira bwa burwayi. Bishoboke ko ubumuga bwe bwaje gukira. Uko yitangiraga abatishoboye, atanga amaturo mu nsengero, ashinga imiryango, afasha imiryango ikeneye amafaranga, niko yagiraga ubuzima bwiza, akira uburwayi, aranezerwa, atangira kwizera ibyiza. Ariko kandi sosiyete ye yakomeje kwaguka. Igice yasigaranye cyazamuye agaciro ku buryo bwihuse kurusha agifite sosiyete yose. Yabayeho imyaka 92. Ubwo yitabaga Imana, yari amaze gutanga miliyari 100 z'amadolari. Ariko ikitazibagirana ni ukuntu yari akize cyane mu bihe bye bya nyuma, amaze kugurisha igice cy'inyungu ku myaka 52, akagiharira ibikorwa by'ubugiraneza. Gutanga rero bisumba guhabwa. Benshi mu bava mu miryango ikomeye cyane barangwa n'ubugiraneza no kwita ku bandi. Bishoboka ko uko utanga ku butunzi bwawe, uhaba utazi kandi udategereje kugarurirwa, niko uba uhamagara imbaraga z'isi cyangwa se z'Imana kukugarukira, zikarwana ku ruhande rwawe. Ni ukuvuga ko ugira inyungu mu bikorwa by'ubugwaneza ndetse n'ubugiraneza igihe cyose ni nyiri ukubigira, si nyiri ukubikorerwa. Iyo ugira ubuntu n'umutima wawe wose, ubuhindura neza uwo uriwe imbere, isura yawe y'imbere ibiremwe bundi bushya,
kandi niyo ngombwa kuko ariyo yishima yizirwa n'insinzi wifuza. Uhita wirema mama amahirwe kandi akazakubaho. Ntukiringira amahirwe. Kubera ko imibanire n'abandi ari ngombwa cyane, ntigomba kurekerwa cyangwa kubakirwa ku mahirwe. Abantu benshi bameze nk'imipira ya zabiyari bakinira ku meza, agenda kubitana n'andi ku meza y'ubuzima cyangwa ubushyo bw'inka ku ibuga ry'ubuzima, aho inka imwirisha ahindi yarishije. Bameze kandi nk'abashoferi b'imihanda y'ibinogo bagenda babangamirana batabigambiriye, biberaho ku ihame ry'impanuka. Ariko si kuwe wakagombye kubaho, ugomba gutegura no gupanga gahunda ihamye y'imibanire yawe n'abandi, ukayibungabunga ukanayizahura mu buzima bwawe. Igobotora itegeko ry'impanuka, ikuremo ko mu buzima ibintu byizana, ahubwo weho nk'umwubatsi wubaka inzu ye. Ugomba kugira igishushanyo mbonera cy'ubuzima bwawe, aho kugira ngo ibintu bikubeho byizanye cyangwa se ku mahirwe. Igena umwanya, panga gahunda witonze icyo ushaka ko kikubaho. Uko usobanuka n'ibyo ushaka niko wihuta ubikurura mu buzima bwawe, kandi iyo bikubayeho uhita ubyibuka ukanamenya n'impamvu. Shaka umuntu ugira icyitegererezo. Kurambagiza umuntu muzubakana cyangwa uwo mube inshuti ni byo bigaragaza cyangwa bikagufasha cyane mu kugena ibyo uzageraho n'umunezero kurusha ibindi byose. Waba warumvise abantu benshi birukanse ku by'isi bakabigeraho bakabigwiza, ariko bikaza kuyoyoka kubw'imibanire mibi n'umuryango wabo. Aho usanga abana n'umugore cyangwa se umugabo n'umugore batavuga rumwe kubera umwanya muke wo kubitaho. Intego zawe ushaka kugeraho mu buzima. Uko uhitamo uwo muzarwubakana niko wakagombye guhitamo intego zawe ushaka kugeraho mu buzima. Icara hamwe n'agapapuro wandike ugaragaza umuntu mwiza kuri wowe ushaka ko akubera icyitegererezo. Muri uyu mwitozo wibwire ko ari nka komando utanze ugatumiza mu ruganda, noneho umuntu wasabye akazaza asa nk'uwo wamugereranyije cyangwa se wamushushanyije. Fata umwanya wandike buri kimwe cyose ugaragaza uko uwo muntu yaba asa, indeshyo ye, umubyimba n'ibigango. Garagaza uko yitwara, ubumuntu bwe, uko atera urwenya, amashuri yize, ubwenge bwe n'uko abana n'abantu. Gerageza uko bishoboka unerekana indangagaciro z'uwo muntu, imyemerere ye, imyumvire ye n'icyo atekereza ku bintu by'ingenzi mu buzima bwe. Uko utanga ibisobanuro kuri uwo muntu niko ushobora kubona cyangwa se guhura n'umuntu kunyuze wujuje bya bindi wanditse. Ujye usoma iyo nyandiko buri gihe, ugenda wongeramo n'ibindi bisobanuro n'ibiranga uwo muntu. Komeza unonosore iyo nyandiko kugeza ubwo wumva nawe iboneye kandi yuzuye. Buri kuyisubiramo bigaragaza uwo muntu wifuza, niko ifoto ye igenda yinjira kure mu bitekerezo byawe. Noneho iyo wiyumvisha ukuntu uzaba unezerewe ubana n'uwo muntu ugukwiriye, ayo marangamutima akurura ibitekerezo, akibutsa itegeko ry'ikurura. Mu gihe gito ukabukuruye wa muntu mu buzima bwawe. Garagaza imbuto ushaka gutera. Intambwe ikurikiraho mu gushaka abantu bazagufasha kugera ku ntego zawe ni ukwikorera isuzuma ritabogamye kandi ry'ukuri. Kimwe mu bifasha umuntu kwivugurura ni ukumenya imbaraga ze n'intege nke ze. Umuntu w'ikirenga cyangwa se w'intwari arimenya, akagira ubutwari n'ishema ryo kubona uwo ari we by'ukuri, atari uko yifuza kuba, mbese akivuga ukuri. Ngaho kora urutonde rw'ibyo ufite watanga mu mibanire yawe n'abandi. Ibyo abandi bakwigiraho ni ibiki? Ibyiza byawe ni ibihe? Ni ibihe bikuranga wagaragaje igihe ubayeho cyangwa se umaze ku isi byatuma wa muntu wifuza ko kubera icyitegererezo yashaka ko mube inshuti? Ongera ugire ubutwari, ukora urutonde rw'ibyo wumva ukeneye gukosora mu buzima bwawe. Ese nta myitwarire mibi ugifite utakwifuza kuba ufite? Ese ntukoresha igihe nabi uko utakagombye? Ushobora kuba utihangana, urakara nabi, uvoma hafi cyangwa se ugorana. Byandike byose ndetse ufate ingamba zo guhinduka muri ibyo uvuze haruguru. Uzirikane ko udashobora gukurura cyangwa kubana n'abantu mudahuje umutima. Niba ukeneye gukurura umuntu ntagereranywa w'icyitegererezo, ugomba kuba nawe ubwawe intagereranywa. Imibanire yawe cyane cyane y'ingenzi igomba kubigaragaza uwo uri we by'ukuri, indangagaciro zawe, imyemerere n'imyitwarire yawe. Mbega ugomba kugaragara inyuma nk'uko usa imbere. Gushaka umukoresha mwiza. Nyuma y'uko urangije gufata imyanzuro cyangwa ingamba z'ibyo ushaka muri wowe, haba hageze ngo ufate izindi ngamba mu byerekeye imibanire mu by'akazi n'umwuga wawe. Kimwe mu mabanga y'insinzi mu by'akazi ni uguhitamo umukoresha bushishozi. Iyo uzinduka ujya gushaka akazi, jya wibuka ko ugiye kugurana ubuzima bwawe, igihe cyawe.
mu gushaka umusaruro w'amafaranga, mu gushaka umusaruro w'amafaranga, kandi ko hari igihe ayo mafaranga atazagarura ibyo watakaje mu gihe wari uri muri ako kazi. Kugira ngo ubigereho neza rero ni ukunoza imibanire yawe n'umukoresha patron cyangwa se boss wawe, ukanoza imibanire yawe na bagenzi bawe mukorana ndetse n'abakiriya bakugana. Shishoza rero uhitemo neza umukoresha wawe, kusanya amakuru witonze kugeza ubonye neza ngo ni muntu ki. Ese ushobora kumukorera unezerewe? Reba umuntu ukunda, uwubaha kandi wemera. Ukeneye gukorera umuntu wakwigiraho byinshi kandi akagutera n'ingabo mu bitugu ngo ukora akazi kawe uko ubishoboye. Ku rundi ruhande nyamara nukorera umuntu mubi udashinga cyangwa uri mu buzima bukomeye, ntuzigera unezerwa cyangwa ngo ugire icyo ugeraho. Ibyo aribyo byose uzahava cyangwa bakwirukane. Ushaka kandi ahandi ukorane n'abandi bantu utazi cyangwa utishimiye igihe cyose. Ubundi abantu basobanutse bazi ubwenge ntibashobora kwihanganira gukorera abantu cyangwa se ahantu hari umwuka utabanezeza. Bemera ko gukora akazi utishimye ari uguta igihe, ari na kutakaza ubuzima bwawe. Nabonye kenshi abantu bareka akazi k'umukoresha mubi cyangwa bakoreraga mu mwuka mubi bakajya ahandi hari umukoresha mwiza, ubona ibyiza kandi agatera akanyabugabo, kandi hari n'itsinda ry'abakozi bazi kubana n'abandi. Mu gihe gito abo bantu bakoreraga muri ubwo buryo bubi batangira gukora neza ndetse no gutera imbere mu buzima bwabo. Buryo umukoresha mubi ahora ari mubi kandi umukoresha mwiza ahora ari mwiza. Ntuzigere wibaza ngo ihene izahinduka intama cyangwa intama izahinduka ihene. Intama izahora ari intama n'ihene izahora ari ihene. Iyegereze abantu ukeneye. Undi mwanzuro ukomeye ugomba gufata mu buzima ni uguhitamo abantu mugendana. Abagabo, abagore nyabo bagera ku byiza ubona kandi bashimishijwe n'ubuzima. Ugomba kwirinda abafite imyitwarire idahwitse batagira icyo bakugezaho. Gendera kure abantu babeshwaho no kuganya, bagaya, ibyabo ari ukujora igihe cyose. Abo banyabumara batuma utakaza icyizere cyangwa imbaraga z'ubuzima, bagatuma ubuzima bwawe butakaza icyanga cyangwa se uburyohe. Iyo utindanye nabo wumva ucitse intege ukabura ishyaka, ukibwira ko ari inshuti kandi burya bari abarozi b'ubukungu bwawe. Ahubwo hitamo inshuti n'abagenzi mu bushishozi, ntiwite ku mbura mu maro utazi neza. Buri wese afite urugendo rwe, abo bareke bakomeze urugendo rwabo nawe ufate indi nzira. Hitamo neza abagufitiye akamaro, abari bo mukorana musabana. Abashakashatsi ba kaminuza ya Harvard bemeje ko nyuma y'imyaka 25 itsinda ry'abantu barizwamo rigira uruhare runini mu ntsinzi n'umunezero wawe kurusha andi mahitamo wakora mu buzima. Itsinda barizwamo rigomba kuba rigizwe n'abantu wibonamo kandi mubana igihe cyose. Niba uguruka muri za kagoma uzatekereza unabeho nka kagoma, niba ubana nk'inka uzatekereze nk'inka, ugende nkayo, wabire nkayo, ukore nkayo. Abantu mubana bafite uruhare runini mu kugena uko uteye, ibitekerezo byawe, intego zawe n'icyo wageraho cyose. Abakira kenshi babita banyamwigendaho, bitavuga ko baba bonyine, bagira inshuti nyinshi burya ariko ntibasangira n'uwo basanze ku nzira wese. Mu mibanire yabo baratoranya, bagasangira n'abo bishimiye kandi bafite ibikorwa byabagirira akamaro. Nawe ni ukugomba kubigenza rero. Tembera uhure n'abandi. Kimwe mu biranga abantu bakomeye bigejeje mu bukire ni uguhora bakora ndetse no kubaka ubushuti kandi bagerageza kumenyana na benshi, nabo bakamenywa, aribyo bibaha amahirwe iyo bageze mu kugurisha no kwamamaza ibikorwa byabo. Bafata umwanya wose wo gukorana n'abandi, bakagura amarembo ku bantu benshi bazi ndetse bakagera n'ahantu hose babona habagirira akamaro. Inshuti yanjye magara witwa Bwana Wang Zhaoyang yavuye mu mujyi wa Chengdu ni mu Bushinwa, aza kuba mu mujyi wa Karlstad ari muri Sweden gutangirayo iby'ubucuruzi bwe. Nta muntu n'umwe yari ahazi atavuga ururimi rwabo. Mu mezi make yari amaze kuba ikimenya bose mu bijyanye no gutangiza cyangwa se gufungura uruganda muri Sweden. Uti yabigenje ate? Kutagira ubwoba bwo kubaza, kumenya, kubaka no gufungura amarembo y'abandi bantu mu buzima bwawe. Yahise agerageza kureba uburyo yakorana n'amashyirahamwe ndetse n'imiryango y'ibyo bifuza, ariko we yaragamije kubaka ubushuti no kugirira icyizere. Yiyemeje gukorana nabo bose atikoresheje kugira ngo nabo bazamufashe mu bikorwa bye. Noneho kubera ko ibyo yabafashaga byakorwaga na bake, yahise azamuka amenyekana nk'umuntu uzi gupanga no gushaka abaguzi bashyashya. Abantu benshi muri iyo miryango yakoranye nayo babimwibukiragaho bakanabimwubahira kuko yatumye ubucuruzi bwabo butera imbere. Yahise yubaka izina rye nk'umuntu uvugisha ukuri kandi wizerwa mu kazi ke no mu gufasha abandi mu bikorwa byabo.
amahirwe menshi yahise amwisukiranyaho, atangira kubona inkunga n'amashimwe bivuye ku bantu bakomeye, ari abari mu by'imishinga runaka ndetse n'abatayirimo. Nuko yateye imbere mu mezi make kurusha abandi bantu baje muri Suwede kera kandi bakiri no mu kwiga ururimi. Amayeri yo kubaka ubushuti budakuka. Ibanga ryo gukora cyangwa kubaka umuyoboro w'ubushuti bwiza ni iryo gutoranya ubwawe abantu babiri cyangwa se imiryango cyangwa se ibigo bamwe bashobora kugufasha mu bikorwa byawe, nawe ukaba wabafasha mu kugera ku ntego zabo ku giti cyabo cyangwa se za business. Itegeko ry'ubwizerwe ni ngombwa cyane, kuko rigira riti uko abantu bakwiyumvamo kandi bakakugirira icyizere niko biborohera gukorana nawe cyangwa se gufatanya ibindi bikorwa. Aha kandi naho ibintu byose wakora cyangwa se utakora bikugiraho ingaruka, kuko icyo ukoze cyose mu mibanire yawe n'abandi kiragufasha cyangwa kikangiza ubwizerwe bwawe. Imwe mu mpamvu yo kwegera imiryango ni ukugira ngo wubake ubwizerwe bwawe n'abantu bashobora kugufasha rimwe na rimwe mu gihe kizaza. Dore uko umuyoboro mwiza w'ubushuti ukorwa mu by'ubucuruzi cyangwa se muri business. Icya mbere, kumenya neza umuryango cyangwa se ikigo mbere yo kucyegera. Ni umukoro wawe. Menya uwo muryango, impamvu uriho n'icyo ukora. Menya ibyo ukora neza n'ibyo bashobora kuba baragezeho mu minsi ishize. Icya kabiri, menya abantu bawugize. Ashatse kuvuga abicaye mu buyobozi n'icyo bashinzwe. Umenye n'inzego zabo. Umenye niba koko ugiye mu muryango ufite abantu ukeneye kandi bakurusha ubunararibonye mu mwuga na business yawe. Bagomba kuba ari abantu wakwigiraho. Bagomba kuba ari abantu bafite ubushobozi bwo kukuzamura, bakakugeza hejuru hamwe harenzeho wakwigeza wowe ubwawe. Iyo umaze no kunyurwa ndetse no guhimbazwa n'uwo muryango n'icyo ukora, nibwo ufata umwanzuro wo kuwujyamo. Turacyasoma igitabo cya Dieudonné d'Amour, igitabo cyitwa Ushaka inka ryama nkazo, ushaka ubukire arara ubusa. Iyo umaze kuba umunyamuryango rero, nk'uko nari mbivuga cyangwa se kuwinjiramo, menya komite zikomeye mu mikorere y'uwo muryango. Ubaze ibibazo kandi utegere amatwi yawe kumva ibisubizo. Iyo umaze kumenya neza komite zigize uwo muryango, ubona wagiramo uruhare rukomeye wowe uzitange, ubona wagiramo uruhare rukomeye wowe uzitange nk'umukozi udahembwa, aha ndavuga umukoranabushake cyangwa se umuvolontaire. Kubera ko ibikorwa byose mu bucuruzi cyangwa imiryango itegamiye kuri leta akenshi bikorwa mu bwitange, nta gihembo utegereje. Nta uzigera yanga ubushake bwawe bwo gutanga inkunga y'igihe n'imbaraga zawe. Abantu benshi bajya mu mashyirahamwe bigira mu nama gusa no kwihurira n'abantu. Bafata inama nk'uburyo bwo kurushaho gusabana, aho kuba ingingo yateza imbere umuryango cyangwa business. Itangira abandi mu mirimo yabo. Kubera ko ufite izindi gahunda, iyo winjiye mu muryango ntuhite ufata inshingano gusa, ahubwo ukora nk'aho byose bikureba. Bityo ukaba umwe mu bitangira umuryango ariho hose bagukeneye. Jya ufata intambwe ya mbere ugaragaze ko ufite ubushake bwo gukora mu gihe habonetse icyo gukora, kandi icyo uhawe ukagikora cyose uko cyakabaye kandi neza. Ujye mu nama zose kandi utange igitekerezo ku ngingo yose yizwe. Kora imikoro yawe mbere y'inama ku buryo uhora witeguye kandi ugakurikira neza kandi vuba. Ntibizatinda komite y'ikirenga izaba yakumenye kubera kwitanga kwawe udategereje inyungu, bityo rero ubone icyizere n'icyubahiro cyabo. Aha nanone ubwizerwe bwawe n'ubunyangamugayo bwawe kuri bo buziyongera, nabo kandi bazumva bakwizeye kubwo kubasha gukora ibyo bagushinze neza. Mu gihe gito kandi bazatangira bo ubwabo kujya bakwisabira ubufasha mu bintu bikomeye hashingiwe ku buryo wakoze neza. Ubwo rero uzahita uba umuntu w'ingenzi kuri komite n'umunyamuryango w'Imena. Ibindi wakora. Umwanditsi muri iki gitabo arabaza ati, mbese waba warigeze wumva amateka yanjye? Mu gihe usoma cyangwa wumva iki gitabo, nkeka ko waba unziho ikintu. Bitari ibyo, uzashaka ikindi gitabo ku mateka yanjye cyitwa My Father Never Worked on Water. Bitari ibyo, uzashaka ikindi gitabo ku mateka yanjye cyitwa My Father Never Worked on Water. Ariko kandi amateka yanjye ntabwo yihariye, kuko abandi bantu benshi batabarika banyuze inzira n'inkora nk'izanjye mu buzima. Ariko burya ibintu byose kugira ngo bikubeho biterwa nawe. Ni wowe ubwawe ugomba kuva aho uri ugahaguruka, noneho ukareba ibibera aho utuye, noneho ukabyinjiramo. Hari byinshi wamarira uwo muryango ubamo, mu by'imibanire, business cyangwa kubashakira inkunga y'abagira neza, aho kumva ko hari abantu badasanzwe bazaza kubibakorera batari wowe. Nta mupaka ufite mu kwagura urubuga rwawe.
Igihe cyose winjira mu kibazo ukibonamo inyungu ugomba kugikemura aho kukubera igihombo. Nuhura n'umuntu umva byakugirira akamaro kumenyana nawe, uzibuke umugani wa kera ngo umuntu ubaza ibibazo burya niwe ufite urufunguzo. Koresha itegeko ry'imbaraga ziziguye, icyo bita indirect effort. Aho kugerageza kwiyemera ku wundi muntu mubaza ibibazo, noneho aba ari wowe ushiturwa cyangwa se utangazwe n'ibyo akubwiye. Shakisha uburyo bwo gufasha gushyiramo aho kuvanamo, kuzana aho kujyana cyangwa se gukurura wishyira. Wibuke ko itegeko ry'imbuto n'umusaruro ari ihame ntakuka mpuzamahanga rikora ku isi hose, rikora hose mu bihe byose. Nubijyamo cyane kandi ushikamye ugategereza igihe gihagije udahubutse, ntakabuza uzagera ku byo uzaba ushaka. Umucuruzi wese muhura aba yitekerereza imari n'inyungu bwita kenshi, azipima akanazigaho buri munsi kandi kenshi cyane. Abantu bakunda kuvuga ibyo bakora n'impamvu amasosiyete yabo yihariye, bagakunda gusobanura impamvu abantu babagana n'inyungu babona. Igihe cyose uzabaza umuntu uko business igenda ntibizagutangaze, azakubwira byinshi utaruzi. Byaruta rero ukamubaza uti niki namenya kuri business yawe ku buryo nakurangira abakiriya. Nta kintu cyakora ipfundo hagati yawe n'umunyemari vuba kirenze kumurangira abakiriya. Iyo ufasha abandi kubaka business yabo no kugera ku ntego yabo mu kazi no mu bukungu, bazisanzura bagufashe gutera imbere mu buzima ndetse no muri business. Ugerageze noneho vuba bishoboka ushaka uburyo wamwoherereza abamugurira ibicuruzwa bye. Igikundiro kirakurura. Wibuke ko rimwe mu mahame akomeye yo gutera imbere harimo n'iry'igikundiro, rivuga ko uko umuntu agukunda niko bikorohera kumuganisha aho ushaka cyangwa se kuba yagukorera icyo ushaka. Itegeko riravuga riti amarangamutima ayobya amasuzuma cyangwa amaso akunda ntabona neza. Iyo umuntu agukunda ntazita cyane ku ntege nke zawe cyangwa se ibikorwa byawe, ariko niba kwanga cyangwa se ntahuriye nawe azarushaho kukwiga no kudashira amakenga ibyo uvuga byose cyangwa ukora. Muri business rero abantu bizirwa no gukorana nabo bakunda, basabana nabo bakunda, bisanzura kuba bakunda, bagurira abo bakunda, bahakazi bakazamura mu ntera abo bakunda. Ubwo rero niba ukundwa na benshi amarembo azagukingurirwa maze wihute kuzamuka mu murimo wawe. Uzahore ushaka gufasha uwo muhuye. Nabonye bamwe mu banyemari bo muri Sweden ntangazwa no kubona baca bugufi bagatega amatwi ibyo babwirwa, ariko hafi ya bose bakubaza niba hari icyo bagufasha. Nawe niko wagakoze ikiganiro n'umuntu muri business umubaza niba hari icyo wamufasha, akenshi ahita atekereza ko hari icyo ushoboye gukora kandi ntazahita abona ko hari icyo wamufasha ku kanya, ariko ko wamwemereye kumufasha azajya bikwibukiraho igihe cyose. Uzajya kumva cyangwa se ubone araguhamagaye. Itegeko ry'inyiturano. Itegeko ry'inyiturano ni rimwe mu mategeko akomeye mu bihimbaza abantu. Mu gihe urikoresheje bizakuzanira igihe cyose ibizaguhesha amahirwe mu buryo utakeka. Iryo tegeko rigira riti nukorera umuntu ikintu nawe azashaka kukigukorera, azashaka kukwitura ukuntu kugira ngo atumva ko ari mu mwenda. Abantu benshi mu mibanire yabo n'abandi bagerageza kutaryamirana. Iyo bakorewe icyiza bumva bategetswe kwishyura mu buryo runaka. Inkurikizi z'impuhwe ni ubugwaneza n'ukuringanira ku munzani umwe, noneho bagashaka uko babigeraho, bagashaka rero uko bakwitura iyo neza nawe wabagiriye. Iyo usohokanye n'umuntu muri resitora ukishyura fagitire, nawe aranira kuzayishyura ubutaha. Iyo utumiye umuntu mu rugo ngo musangire, nawe ahigira kuzagutumira mu kindi gihe. Iyo woherereje umuntu ubutumwa bumwifuriza noheri nziza, nawe arabugusubiza naho yaba atakwibuka neza. Iyo agutwerereye mu bukwe cyangwa mu kindi kintu, wumva ko nawe uzabimukorera. Nuko rero iyo ubuzima bwawe bugendera ku mategeko rusange kandi karemano, uzahora utangarira ukuntu ibintu byiza bitangira kukwisukiranyaho. Itegeko ry'inyiturano mu mibanire y'abantu ni rimwe mu ugomba kwitaho kandi akomeye. Imibanire yugurura amarembo. Urufunguzo rw'insinzi yawe mu buzima ni ukubaka no kunoza imibanire yawe n'abandi, ukamenyekana, ukanubahwa na benshi, ukabikora mu bwitonzi n'ubushishozi, ugatoranya abantu n'imiryango ushaka kubana nayo, noneho ukitanga wese n'umutima wawe wose, ugatanga inkunga ifatika kuri bo no kuri iyo miryango muri rusange. Abantu bakunda gukora cyangwa se kugendera n'ibintu bitabarushya. Biroroshye cyane guha abantu inama ndetse no kubarangira aho bashobora guhahira cyangwa se kungukira.
icyo ugomba gukora mu buzima bwawe ni ukubaka itsinda ry'abantu kugenda ukura mu buzima bashobora kugira icyo bakugezaho. Ukumenya abantu benshi nabo bakuzi ubupfura ni kuzabasha kumenya abantu cyangwa se umuntu ukomeye ukeneye mu buzima bwawe. Uwo muntu azazira igihe kandi ntuzatungurwa n'uko azagufasha kugera ku byo wifuza. Azagukingurira andi marembo utaruzi mu buzima. Amarembo azahora kugururiwe bigufashe kwagura no gutera imbere mu buzima bwawe bwose. Nugera mu bushorishori bw'ibikorwa byawe hubikeje icyubahiro n'icyizere uhabwa nabo muri kumwe, bizaba biterwa n'umugambi wagize, ntago ari umugisha. Kora urutonde rw'abantu b'ingenzi aho ukorera, aho utuye, mu mujyi wawe ndetse no mu gihugu hose, abo wumva byagufasha kubamenya. Shaka uburyo mwavugana imbona nkubone cyangwa se ukoresha telefone, wakoresha WhatsApp cyangwa se ibyo bita email. Shaka ibintu wakorera abandi, wabafasha cyangwa se wafasha ya miryango itagamije inyungu ku buntu, kuko byose bizakugarukira. Shakira umujiji mu bajiji, ibi naho biri. Egera imiryango n'amashyirahamwe arimo abantu ukeneye kumenya, nabo bakakumenya. Ni byiza yuko waba biganza bigaba mariza, ukaba umukorera bushake wo gufasha mu bihe byose. Gira umuco wo kwitanga udategereje inyungu. Toranya umukoresha wawe ushishoje, kuko ashobora kukugiraho ingaruka nziza cyangwa mbi mu buzima bwawe. Shyira umunezero wawe imbere mu gihe ushakisha uyu mukoresha. Hora wubaka umuyoboro, shaka uburyo uganira business n'abantu muhuye. Bandikire, uboherereza igitabo, akanyamakuru cyangwa se urugero rw'ibyo ukora. Gihoro bavugisha. Shyira mu bikorwa ihame ry'inyiturano mu mibanire yawe yose. Ugira ibyo ukorera abandi kandi ubiture ibyo bakugiriye. Turacyasoma igitabo cya Dieudonné d'Amour. Igitabo kivuga yuko ushaka inka ryama nkazo, ushaka ubukire arara ubusa. Tugeze ku mutwe wa munani. Turavuga ku ihame rya karindwi. Amafaranga ni iki? Ubukungu bwinshi bwacukuwe mu bitekerezo by'abantu kurusha uko bwacukuwe mu nda y'isi. Imwe mu ntego y'ingenzi mu buzima bwawe ni ukwigenga mu bukungu. Kugira amafaranga ahagije mu buzima bwawe ni ngombwa cyane ko wumva wigenga, wisanzuye, unezerewe kandi ugira uburyo utegurira ejo hazaza hawe udahangayitse. Ikindi kandi usanga abantu benshi barabaye abakire cyane mu kwishakamo ubukungu binyuze mu nzira zabo bihitiyemo. Inkuru nziza rero nuko ibi bihe turimo ari byo byiza mu mateka ya muntu byo kugera ku bukungu bwinshi biturutse ku isakazwa ry'amakuru n'ubumenyi. Ikoranabuhanga ricukumbuye no kwiyongera kwa murandasi na telefone zigendanwa nyinshi ku isi. Abaguzi babaye benshi n'ibikenewe ku isoko biba byinshi. Akaba ariyo mpamvu hari uburyo bwinshi kuri iki gihe bwo kugera ku bukungu, ukaba watunga kurusha uko byaba byarabaye mbere. Afrika kandi ni umugabane mwiza utanga inzira ku bukungu kurusha indi yose. Mu myaka mike ishize kuba umukungu byasabaga kugira ubutaka, umurimo, igishoro, amazu, ibikoresho ndetse n'ibindi. Naho ubu wowe ushobora kwigeza ku bwigenge mu bukungu ukoresheje ubwonko, ubwenge bwawe gusa, kandi ukagira ubutunzi burenze ku rw'abatunze inganda cyangwa amazu, kuko byahinduka umuyonga, ikoranabuhanga rihindutse cyangwa abakiriya babuze. Naho ubwonko, ubwenge bwawe buzahora ari ubwawe. Tumaze igihe gito tuvuye muri guma mu rugo yatewe na cya cyorezo bita coronavirus cyangwa se COVID-19. Ku isi yose ibintu byarahagaze, ubukungu busubira inyuma. Ariko abazi ubwenge guma mu rugo yabigishije izindi ngamba cyangwa ubwenge bw'uko bazagera ku bukungu bwiza n'umunezero. Bamwe bifashishije internet mu kwihugura ibintu bishyashya. Wowe wayigiyemo iki kizakugirira akamaro mu myaka iri imbere? Isoko nyayo y'ubukungu. Ingingo y'ingenzi mu kubaka ubutunzi cyangwa ubukungu isobanurwa n'ihame ry'ubwinshi rigira riti: tuba mu isi yuzuye ubutunzi cyangwa se ubukungu butagira ingano kandi bugera kuri buri wese uzi uko babugeraho. Ubushobozi bwawe bwo gutekereza ukazana ibitekerezo bishyashya, ugahanga udushya, ubwo nibwo ubukungu bwawe ufite. Amahirwe y'ubukungu bwawe yongerwa cyangwa akagabanywa n'imitekerereze yawe ndetse n'uburyo ushyira mu bikorwa ibyo bitekerezo byawe aho uri cyangwa se aho utuye. Nkiri muto, ubwo ndavuga mu izina ry'umwanditsi, ntariga amashuri yisumbuye, naryamaga mu cyumba gito n'abavandimwe banjye. Twasasaga ibirere cyangwa se amakoma hasi tukarenzaho imisambi. Ubundi hari nubwo nararaga hasi cyangwa se hanze iyo twabaga twabonye abashyitsi. Ubundi
ubundi nkatera ibiraka mu byo gutera amashyamba mu karere ka Gatsibo. Kera twahitaga igituza, ubu ni mu ntara y'Iburasirazuba bw'u Rwanda. Ibyo byose byatumaga mbabara kuko tutari dufite amafaranga ahagije yo kudufasha. Numvaga mfite ishyari habonabonaga babayeho neza nkifuza amahirwe nka yabo, ariko nkagumya kumva ko abantu bambwira ngo abakire bazarushaho gukira n'abakene barushaho gukena. Nkaba narakuze bambwira ko abakire batangiranye kandi bavukanye amahirwe menshi mu buzima, kandi banyemezaga ko nta cyizere nta mahirwe wagira mu bukungu utaravukiye mu muryango ukomeye ngo bakubonere amashuri meza, kandi barakuzigamiye amafaranga uzakenera mu buzima buri imbere. Niba ufite amatsiko y'ukuntu nize amashuri yanjye yose ndetse na kaminuza mu mahanga, nta faranga na rimwe n'iri rudori rimvuye mu mufuka, nkaba naramaze kubaka ikigo cyanjye gifasha ibindi bigo mu kwiteza imbere, nkaba naragejeje umuryango wanjye wose mu mashuri akomeye kandi y'imahanga. Uzasome cya gitabo navuze haruguru nise My Father Never Walked on Water. Mu Kinyarwanda ubwo ni data umbyara ntiyigeze agendera ku mazi. Nusome icyo gitabo uzabona ko byose bishoboka. Bose bahera ku busa. Maze kwitegereza abantu bakomeye no gukora ubushakashatsi byarantunguye cyane, kuko nasanze mu Rwanda hafi abakire ya bose barahereye ku busa cyangwa se ubusabusa. Ngira ngo namwe hari benshi muzi mwambera abagabo. Abakize babikomora ku miryango yabo karande bari munsi ya rimwe ku ijana. Hafi abakire bose bari mu kigero kimwe. Abo naheraho bagiye bavugwa cyane mu myaka yashize ni nk'abo bakurikira: Majyambere, Sina Gerard, Rwigara, Rujugiro, Makuza, Rubangura, Mironko ndetse n'abandi. Tugiye hanze y'u Rwanda twavuga nka ba Bill Gates wavumbuye Microsoft, twavuga ba Jeff Bezos wahanze Amazon, twareba kuri Warren Buffett ndetse n'abandi benshi. Naho muri Suwede waruzi ko umuherwe wari uwa mbere Ingvar Kamprad yatangiye akiri muto acuruza amakaramu, itabi n'ibibiriti mu murenge w'iwabo. None ubu ni ufite isosiyete ikomeye y'ibikoresho byo mu nzu ku isi. Abantu benshi bahora bambaza ukuntu bahindura ubuzima bwabo cyangwa bakajya mu bucuruzi kandi badafite amafaranga, babwira ko hari ibintu byinshi mu bijyanye n'ubucuruzi bakora. Ushobora gutangira munsi y'ibihumbi cumi cyangwa se ubusa, ariko ibi biba bikeneye igishoro cy'ubwonko cyangwa se n'imbaraga kurusha icy'amafaranga. Imari shingiro ikomeye washora mu mwuga wawe cyangwa mu bucuruzi bwawe ni icyuya cyawe. Iyi mari shingiro nakwita icyuya shingiro yerekana ubushake ufite bwo gukora ushishikaye kugira ngo ugere ku ntego zawe. Igihe ufite iyo mari shingiro rero ibindi byose birizana. Akenshi amafaranga ntago tuyavukana, ahubwo agenda tunyuramo kubera uburyo dutekereza n'icyo dushaka kuyakoresha. Niba abantu nta cyizere bakugirira, ntago uzashobora kugira amafaranga menshi cyangwa kugira icyo ukora ngo gitere imbere. Mbere y'ibindi byose ugomba kubaka imibanire myiza n'abo wifuza ko bazakubera abaguzi cyangwa se abakoresha. Bitekerezeho igihe cyose.